Hora hora hora, mwongeye ngo mumeze mute? Ngo byifashe bite? Biraza kugenda bite? Okay, turabashimiye mwebwe mwamaze gukora subscribe kuri channel yacu Isena TV. Nawe utayikora, kanda subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikirana inkuru n'amavideo tugeza hano, tucisha hano kuri page yacu Isena TV. Okay, turabashimiye cyane. Okay, duheruka mu gice cya 17 ubwo Peter na Sandrine bari binjiye mu rukundo, ariko ibyishimo byarangiye aho Peter bamuhondaguye. Okay, igice cya 18. Okay, twagiye. Turabibutsa ko nyine iyi nkuru ica hano kuri page Isi ya None TV. Wowe nyine, wowe wadukunze, kanda subscribe, nawe utarayikanda uyikande kugira ngo tubashe gukurikirana. Okay, ushobora no gukurikirana, ushobora no kunkurikira uciye kuri WhatsApp yanjye 0727607884, cyangwa kuri Facebook ukandika Alex Tuyizere. Okay, twagiye. Ubwo papa Sandrine: "Niko wakabwa we, unkinisha ubona ngana nawe koko? Uzi uwo ndi we ku buryo wampangara? Ariko ugomba kunyishyura tu." Nkiri kwibaza uko bigenze, numvise ikintu mu mugongo nisanga hasi. Ubwo natangiye gukubitwa ntazi icyo nzira. Narakubiswe, ndongera ndakubitwa, ahubwo nkumva amajwi ya Sandrine asakuza cyane. Ubwo byageze aho umusaza arananirwa, afata akaruhuko, ariko yitotomba cyane avuga. Papa Sandrine: "Niko sha, n'ubu nturava ku izima ngo umbwire aho wanshyiriye generator?" Sandrine: "Ariko papa Fre, ariko papa Peter, ariko papa Peter, uramubeshyera rwose koko. Uyu munsi twirwanye rero, nta hantu yahuriye na generator pe." Avuga, umusaza yamuciye mu ijambo. "Ubwo rero nta nako ngo karavuze, ahubwo mpumbye ntakubona mu maso yanjye. Wabyumvise cyangwa?" Sandrine: "Papa, ntaho njye, nushake umponde gute, kuko ntiwagira Peter gutya ngo bigarukire aha." Papa Sandrine: "Kaziba hose nyine ukuntu ari agashwi. Wowe urashyigikira umujura, have ahubwo amaraso atagutarukira njyewe. Ariko boss, njyewe urandenganya rwose, kuko mu gitondo nibwo niriwe hano, nyuma njyana na Sandrine aho yari agiye. Rero nta hantu nahuye n'iyo generator." Papa Sandrine: "Rega ayo wigira yose ugomba kunyishyura tu. Ntabwo ndakurekura njyewe boss. Njyewe niba wumva nkubeshya, n'umuzamu arahari, wamuzana mukamubaza nimba yabonye nyitwara." Ubwo umuzamu nawe yari yaje gushungera ukuntu bagarika umugabo hasi, maze papa Sandrine ahita amubaza. Papa Sandrine: "Zamu?" Zamu: "Yes boss." Papa Sandrine: "Byagenze gute? Binsubiremo neza." Zamu: "Boss, munsi rero mu gitondo cya kare ubwo nari ninje mu kazi, nibwo nakubitanye n'uyu mushoferi inyuma y'urupangu akibaguza. Amubajije ibyo atwaye mu gifuka yari afite ku mutwe, ambwira ko ngo ari boro z'abashoferi, njye ntazimenye. Ariko nk'umuntu ugira amakenga, nakomeje gutitiriza ngo ndebe ibyo afite, nibwo yambwiye ko ari generator yapfuye agiye gukoresha. Boss, nuko byagenze rwose, boss, nuko byagenze rwose." Ubwo zamu yamaze kuvuga icyo kinyoma, numva umusatsi umvuyeho burundu. Ahubwo Sandrine amarira amutanga imbere, ahita avuga. Sandrine: "Peter, koko niwe wabikoze? Burya nibyo byawe wari utwihishemo tutakuzi. Ariko koko ngo umuntu ni mugari, babivuze ukuri." Peter ngo: "Uwizera umwana w'umuntu azavumwe koko." Peter: "Uwizera umwana w'umuntu koko azavumwe." Haha, Sandrine yahise yiruhutsa, yirukanyira mu cyumba cye ari kurira. Nanjye nibwo natekereje neza umwambaro w'ikimwaro zamu anyambitse imbere y'umukunzi nari ntungutse ndetse. Na data bukwe. Ubwo Papa Sandrine yahise avuga: "Papa Sandrine, hari icyo wongeraho se? Noneho ibyaha biraguhama. Reka ahubwo mpamagare polisi kujyana aho abanyabyaha nkamwe mukwiye." Natangiye gutakamba nsaba ngo bandenganure, ariko naruhiraga ubusa kuko umukunzi yari ankuyeho amaboko. Ubwo Papa Sandrine yamaze gutabaza polisi, mpita mvuga njyewe: "Boss, ni ukuri mu ntega amatwi kandi ndavugisha ukuri kose, kuko mu muryango wo kwa Muhire ntawigeze arangwa n'iyo ngeso." Papa Sandrine ubwo ubona ko yikanze ngo: "Kwande? Subiramo sha, uvuze ngo kwande?" Tukiri muri ibyo, tubona Sando yinjiye mu nzu. Sando ni ya mpanga ya Sandrine nyine. Asa nk'uvuye kure, ubonye ko hameze, asa nk'uvuye kure. Abonye uko ameze arikanga, ahita abaza Sando: "Papa, hano ko mbona hari akavuyo, byagenze gute?" Papa Sando: "Mwana wanjye se wahora ni iki? Dore twafashe igisambo kibye ya generator." Sando atunguwe: What Fre Peter? What, Peter?" Okay, ntuzacikwe nyine n'igice cya 19 cy'iyi nkuru y'ubuzima, "Kuki ari njye?" Why is me? Okay, ni inkuru y'ubuzima bw'umusore uri kuyitura witwa Muhire, ariwe wiswe Peter nyine, Muhire Peter nyine. Okay, itangazo: iyi nkuru y'ubuzima ushobora kuyikurikirana hano kuri channel yacu Isi ya None TV, cyangwa ukajya uyibona uyisanga kuri Facebook page yanjye yitwa Alexis Tuyizere, no kuri WhatsApp kuri nimero 0777607884. Okay, urakoze cyane wowe wahisemo kudukurikira. Okay, ubwo yahise yiruhutsa mu cyumba cya Sandrine. Hashize akanya tubona agarutse ari kumwe na Sandrine, amaso yatukuye, ubona ko yarize cyane. Maze Sando amaze kwicara ndetse yiyegamije Sandrine, ahita avuga: Sando: "Papa, mbere na mbere mumbabarire gutinda." Sando: Papa, mbere na mbere mumbabarire gutinda kubivuga, nagira ngo ndebe amaherezo yabyo." Papa Sandrine: "Ibiki se wa mwana we?" Sandrine: "Sando nyine, ubwo mu gitondo nabyutse kare kuko nari mfite gahunda, hari umwana nari kujya gusura. Ubwo nagiye muri dushe, mvuyeyo ntangira kwitegura, ariko nakuyeho irido ngo ndebe uko hanze hameze. Nakuyeho irido kugira ngo ndebe uko hanze hameze. Ndikuyemo mbona kariya kumba kabamo generator karafunguye. Ubwo nibajije uwagafunguye biranyobera. Nkiri kwibaza ibyo, kubyibaza, mbona Zamu arasohotse apfuritse ibintu ntamenye neza mu rukapu rw'umukara, nyoberwa ikintu afitemo. Nibwo nahise njya muri salo ngo ndebe aho ibyo bintu abijyanye. Nibwo namubonye asohoka urupangu. Nanjye nahise nsohoka njya ku kazu ka Zamu, mfata inkoni ye n'urukoti runini akunda kwambara nijoro ndabibika. N'ikimenyimenyi nawe arahibereye, nazane iyo nkoni ndetse n'icyo gikoti." Aha Peter se yaba agiye kurenganurwa? Aha dukomeza. Sando yamaze kuvuga gutyo, numva anduhuye umutwaro uremereye cyane, mpita niruhutsa. Ubwo Papa Sandrine yarandebye, arongera areba Zamu wari uri gutitira azunguza umutwe, maze ahita amubaza. Papa Sandrine: "Zamu, ibyo numva nibyo cyangwa barakubeshyera?" Zamu: "Oya, bra ba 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 ba, barabeshyera bose." Ubwo ibyo Zamu yabivugaga asubira inyuma yegera urugi, mba nabibonye, mpita nsimbuka ntibuka ko navunitse, mfunga urugi n'urufunguzo ndukuramo. Papa Sandrine: Ibyo mvuga urabyumva cyangwa kwanza?" Zana inkoni yawe ndetse n'igikoti ukoresha. Sando: Papa, erega wikwiruhiriza ubusa, nako reka mbikuzanire. Sando yahise yihuta agaruka koko abifite mu ntoki, abihereza, abiterera imbere ya Zamu. Papa Sandrine: Ibi bintu ni ibyawe cyangwa si byo? Zamu: Boss, barambeshyera rwose, ntabwo ari njye wabitwaye. Papa Sandrine: Toka, subiza ibyo nkubaza. Ubwo Zamu yabuze icyo avuga, abya indimi. Ubwo papa Sandrine yaramusingiye, amufata ku mashingu. Tukiri muri urwo rusaku, twumvise ukomanga hanze. Sandrine yahise ajya gukingura kureba abinjiye. Yari umugabo wari wambaye imyenda ya polisi. We: Nimwe mwari mwaduhamagaye ko hano mufite ikibazo? Papa Sandrine: Afande, ni njyewe rwose. Dore hano hari igisambo cyatwaye generator, twari tubitabaje ngo mudufashe. Afande: Uwo mugingo ufite mawazo arihe ngo tumuhe ikigwa? Papa Sandrine atungira urutoki afande aho Zamu yari ahagaze. Ubwo haje abandi bapolisi babiri, bamwambika ipingu, ubundi baramujyana. Afande: Reka tugende rero, icyo tumenya turabamenyesha. Papa Sandrine: Murakoze cyane. Abo bapolisi bamaze kugenda, Sandrine ahita angwamo, aravuga. Sandrine: Peter, mbabarira ni ukuri, numvise amabwire nibagirwa isezerano njyewe. Humura shu, n'undi wese yagira mu marangamutima nk'ariya, kuko kubyakira biragora. Papa Sandrine ubona ko yashobewe: Aha mwa bana banjye se mwe, umuntu nyine ni mugari, nta kundi. Harya sha ngo uturuka mu wuhe muryango? Njyewe: Ubundi papa yitwaga Muhire, ariko ubu ntakiriho. Papa Sandrine ubona ko yishimye: Mbega ngo amatara abyara amavuta we! Kandi narabivuze ngo ni ay'abasaza. Bana banjye, mwicare mbabwire ibanga riziritse bitumye nongera kugira akanyamuneza kandi nshaje. Okay, ntuzacikwe n'igice cya 19. Ehe, Sandrine akijije Peter, Sando akijije Peter nyuma y'ikinyoma cya Zamu. Papa Sandrine: Iryo banga rizitse ritumye yongera kugira akanyamuneza rihatse akanyamuneza, rihatse iki? Okay, ntuzacikwe n'igice cya 19. Okay. Turagushimiye ko ukomeje gukurikirana ibiganiro ducisha hano ku Isi ya None TV, videwo zitandukanye. Okay. Turagushimiye wowe utarakanda subscribe, ikanda. Nawe wamaze kuyikanda, ujye ukanda like, share na comment kugira ngo n'abandi babashe gukurikirana ibiganiro byacu. Okay, ikindi nyine itangazo nanone twabagezaho, turabibutsa ko nyine iyi nkuru n'izindi video dushyira hano kuri page yacu Isi ya None TV wazisanga kuri Facebook page wandika Alex Tuyizere, cyangwa kuri WhatsApp namba yanjye 0727607884. Wanyaba comment cyangwa ukampamagara kuri iyo nimero. Okay, murakoze cyane, Imana ibarinde. Ciao, na hejo.